I'm too scared. A lot of people have been silenced. Honestly, no one is beyond their reach. J'accepte des risques. Radio bumwe umunsi turi kuwa kabiri tariki 28 z'ukwezi kwa gatanu umwaka wa 2024. Twa twinjiye muri studio za radio umwe nk'uko bisanzwe duhita tumanuka mu karere k'ibiyaga bigari. Uyu munsi tukaba tuvuze kwibanda ku makuru y'u Rwanda, aho turuze kureba ko noneho nk'uko maze iminsi mbabwira ngo insirika zirimo ziracika imirizo. Ibi byose ndabamenyesha ko mu by'ukuri ibintu nko bigenda bijya ku karubanda. Twarababwiye ngo nk'uko Kofi yabirimbye ati ikinyoma gifata esanseri kikageraho kare kikabica kikarikoroza bigacika, ukuri kukwifatira esikariye umwenda wa pole ariko iyo guratinda ariko iyo gutungutse ikinyuma gikubita hasi. Abanyarwanda n'abanyarwandakazi nk'uko mu kugenda tubabwira buri umwe tubabwira ko ibya FPR mo bigenda bijya ku karubanda. Uyu munsi mu masaha ari buze kubakurikiraho ya nimugoroba saa 12 z'iburayi cyangwa mu karere, hari buze gusohoka documentary cyangwa icyo twakwita iperereza ryakozwe ku muntu bita Paul Kagame na kindi mashine yiwe. Hari abibeshye ko bishe za ntwari zacu zirimo ba umunyamakuru William Ntwari ntabwo yapfuye ni muzima, buri buze kuba muri kuganira nawe nimugoroba, kuko buriya ikibazo ntabwo ari kumwica ntabwo ariyo kibazo, ahubwo umuntu bita Ntwari yateye imbuto zitazigera zizima. Turi kumwe nawe mu kiganiro banyarwanda banyarwandakazi, ndabararikira rwose muze gukurikirana iyo documentary iri buze gutambuka yakozwe n'abanyamakuru batandukanye, aho bahaye urubuga rugari umuntu bita Ntwari William, akaba aravuze akari murore yarapfuye abicanye kiringi mashini yaramwishe, ariko uyu munsi ni muzima arimo aratuganiriza araza kutuganiriza. Ahangaha niho twabwiye mu gatsiko tukabwira ziriya ntore Kizito baramwije ariko ni muzima aratuganiriza, ibikorwa bye biracyavuga, ibikorwa bye biracyakora. Ibyo tuba tubwira abantu muri kiringi mashini, abantu muri FPR, tubabwira ngo ibi byose bagumye bakora, ibi byose tubabwira ngo bigize abicanyi, ngo bahisemo kwica, bahisemo kandoyi, bahisemo agafuni, bahisemo uburozi. By the way, nongera kubwira abantu ba Edmonton kwigengesera kuko badiproyinzemo ba bakozi ba kiringi mashine Edmonton barahari ndabizi, ariko icyo nababwira cyo mwebwe mwashyika n'ubusa turabizi turabazi naho mucumbitse turahazi, ibyose ndanabizi neza ku inzego zibishinzwe yaba ari RCMP yabyo byose ku buryo bumwe cyangwa ubundi burira indege i Kanombe. Amakuru yatugezeho tubabwire ko twebwe ntabwo dutinya gupfa, kuko ngiye Francois niyo napfa ikibazo ntabwo ari ugupfa, ikibazo ni ugupfa nk'imbwa ngapfa nk'intore ziceceka mwene Rutagambwa ajyana igihugu mu kangaratete, ubwicanyi, ubusahuzi, aho umunyarwanda amaze kuba ruvumwa, aho ujya kuri Google ugasanga baravuga ubwicanyi bw'abanyarwanda muri Congo bamaze kwicana ngo 10 million biteye isoni. Ubu kwitwa umunyarwanda bigiye kuba ikibazo, bizaba ikibazo gikomeye cyane. Turimo tugenda tubireba. Tugaruke ku ngingo rwose twiganirire, nongere mbabwire rwose mbararikire ko umuntu bita William Ntwari mu iyo documentary muri buze kumva rwose abaganiriza naho ari mu ijuru kandi
kugenda bizi ko ari mu ijuru kuko yapfuye azize ukuri aho bari abicanyi ba Kigali aho killing machine bamuhaye warning ya nyuma bugacya mu gitondo avugira akora ubuvugizi abamotari icyo nicyo yazize bari bamubwiye ngo naticeke ngo niyongera ni last warning ako kwihangana abona abamotari barengana abakorera ubuvugizi arabizira ako uyu munsi wa none hari iki sizamwibukiraho uyu munsi wa none hari iki impirimbanyi za demokarasi mu Rwanda zamwibukiraho uyu munsi wa none hari uburyo William Ntwari ari buze kwereka Paul Kagame na kinyi mashini yiwe ko ntacyo bakoze bishe umubiri ariko aracyatembera turi kumwe Kizito wacu naramwije ako turacyari nawe tugendana nawe atembera mu maraso ahangara mu mbwa mwabwira abantu hizi ntore zikigumya kwizirika inyuma ya FPR irimo ihirimo intambwe ntabwo bazitoraguye namwe ntaho mutaniye nazo very soon mwashyigikiye umwicanyi yica ba Rwigara akica ba Kizitabo akica ba Rwabukamba bahutu bo barimarima ntawe uvuga kuko muhita mushyiraho icyita rusange ngo interahamwe utari intambwe ngo ingengabitekerezo ngo yanayonse no mu mashereka mwabigereje kure ariko noneho ibi byose bikako igihe kigiye kuza cyo kubishyira ku karubanda ntabwo ari kira rero ni kuri uyu mugoroba aho bagiye gushyira akari murore hanze aho hagiye gusohoka ibyegeranyo bivuga ku mabi ya Paul Kagame aho bari buze kubereka uwo bita Paul Kagame twe nk'abanyarwanda dusanzwe tubizi bagabo ba Kigali bo bumva kukwica ngo ari bwo gukomera ariko birengagiza ko ingoma igira iherezo igihe bazatagifite buriya butegetsi umwanya wabo ari muri mageragera ibyo ntabwo babitekereza uruka wibaza nk'abantu bari muri Canada bazamuna muri Canada ngo ari nyuma ya RPF rupfu zamuna muri Amerika ngo nyuma ya killing machine usanga umuntu ari Burayi ngo yigize umuntu wa killing machine reka tubanze tubabwire ntabwo muzica impirimbanyi zose ngo muzimare njya nkunda gukotinga umuntu bita perezida Nkurunziza nyakwigendera yaravuze ngo ikibazo ntabwo ari ugupfa ikibazo ni ugupfa nk'imbwa izina ryo ntizagiho ryandikwa bravo Kizito Mihigo bravo William Ntwari mwabaye intwari kandi mwapfuye nk'intwari kandi abanyarwanda bazabibuka uretse bariya bifuwe bagane kandi nabo igihe kizagera bose babigizemo uruhare bakazagira ibyo babazwa abanyarwanda birashyushye rero muri diplomasi birashyushye iki kigeranyo kikaba kije mu by'ukuri kuza gushyira hanze ibya bikorwa by'umwijima bya Paul Kagame na killing machine system yiwe ibi byose mugiye gutangira kubibona aho izi ntore kazi mu minsi iri imbere zizatangira kujya zigenda uzibaza uturi umunyarwanda akubwira ngo ngiye ndi umukongo mpande batakibibona kuko abenshi barijanditse twagiye tubona bajya kurahira muri za ambasade tubona bajya kurahira muri za hengo barahira ngo hamwe bababwira ngo bazakurikiza amategeko ya FPR ariho natarajyaho ngo kandi ngo nibadakora ibyo bakoze ngo bazabahane nk'abandi bagome bose ibi ni ibintu bagiye barahira bakabimira kuba bazakiringa imashini tekereza nk'umuntu akaza ngo agutumye murotaba ngo ujye gushaka umuntu runaka muri Edmonton ngo ujya gushaka François ngo kugira ngo radio umwizime nababwira ngo ubutumwa bwacu tumaze imyaka indwi tubutanga n'uyu munsi wa none niyo mwangiraho reka mbibasubiremo uyu munsi wa none ntacyo numva nsigaje kuba naragombaga gukora ntakoze kukiruta ikindi ni uko twashoboye kuva muri cya gikunoshwa cy'ubwoba ni uko twashoboye kuva muri cya gikunoshwa cy'ubwoba aho Paul Kagame umuntu uba ari muri Canada ngo Paul Kagame ngo arimo ngo arakurembwa afite ngo intelligence iteye ubwoba nta intelligence abicanyi ba Kagame n'abatubana nabo yes turabaza tubana nabo turabaza aho bose bashyigikiye ubwo bwicanyi bwa Paul Kagame turabaza ngo kagutuma ngo uzeje moto ni guhiga France ntacyo uzantwara kuzica umubiri
ariko ibitekerezo n'imbuto twabibye zageze kure, murimo murayibona, muzi ko icyo gihe kitazagera. Yambabwira ngo abiringiye Paul Kagame ni kwa kundi biringira inkumi mu nzu bwakira gutamaza. Ariko icyo mbabwira buri munsi nababwira ngo twebwe duhagaze ku kuri kandi duhagaze mu mucyo, ntagiye n'umunsi n'umwe umwijima uzatsindura umuri. Bishoboka mugiye gutangira kuyibona. Ingoma ya Paul Kagame iri mu maherezo, abatumva ko bagomba guhinduka. Muri kingi mashini bo ngo bahisemo kuzica mpaka, kuniga, kuroga, kugira gute, ibi byose bibaho. Ariko hababaza nk'abantu bari muri diaspora bijandika mw'ubwo bwicanyi. Ariko ntibirengagiza ko nyuma y'ibi byose hazaba urubanza. Nkunda kubivuga buri munsi ngo nyuma y'ibi byose Kagame na FPR, Kagame na ba bose, izo ntore ntorekazi, dore ko intuwe n'interahamwe ntaho bitandukaniye, ubu bose mu bikorwa bimwe byo guhungeta abanyarwanda, byo kunyanyasa abanyarwanda. Ariko twabwira mu munyanyasa ntago turimo. Erega shaho nkundi zongera bivuga ngo Kagame mubona, rega uko babidakunda none ejo bizabikunda. Ntabwo nkeka ko izi ntore zigiye zitekereza ko hari igihe kizagera ba bandi bajyaga birengagiza amabi ya Paul Kagame bagatangira kuvuga. Ibi byose mugiye gutangira kuyibona. Aho bose bagumya gushira ishinga ko u Rwanda rurubatse. So rurubatse, sibyo? Mwubatse convention center zivuye mu maraso ya Congo, mwubatse mu mahoteli biva mu maraso ya Congo miliyoni cumi na zingahe? Muzi ko nyuma y'ibi byose hari urubanza, murabizi. Burundi ngo barakennye bagize gute, barakennye bagize gute, ariko nta maraso bariho, nta maraso babazwa. Kubera iki? Dufite ikibazo gikomeye cyane hejuru y'agatsiko k'abantu bake batageze ku igihumbi ibihumbi icumi bagiye bakiturira muri za Nyarutarama, za Kibagabaga, za Gacuriro hariya, za Rebero hariya, bari muri comfort zone, aho bari mu modoka zifite AC, barangiza bakajya bakuza abana ba Rwanda mu izo ntambara kubibira bo, barangiza bagasanga babyimbye ngo barimo barishora abantu mu bwicanyi bwabo. Ariko ibyo tukababwira ngo Kabareba yavuze ngo muhaguruke mujagajaga isi yose ngo muhiga abo bose bashaka kutuzatuvana ku butegetsi. Nta butegetsi tubavanaho, twabasabye kuna muri cumu, mukareka ubwo bwicanyi, mukareka ubwo bugome, mukareka uko gutwara imitungo ya rubanda, mukareka kwimura abantu mutabishyuye. Reba nkabona nyahe kangondo ya mbere n'iya kabiri, ni mukagame washaka kugira ngo iyi extending green hills yiwe, amafaranga yari yaraje yo kwishyura uwo mushahara ashaka kubizamo, amafaranga barayarya. Abaturage barafunzwe, abana bagiye mu mihanda, barabasenya bajugunya hasi. Umuntu bita Cyuma nicyo afungiwe. Cyuma afungiye kuba yatangiye yakoraga ubuvugizi. Aba batewe bose nta kindi barimo kuzira. William Ntwari nta kindi azizi, nawe yakozeho amareportaje menshi cyane igihe basenyeraga bari abantu baza Kangondo, nta kindi bazira. Yvonne da irya Mugunga arafunze hariya. Intore ntore kaziraho ku isi yose, excellency wacu. Yes, rupfu Sirio Kira. Kandi nyuma y'ibi byose hazaba urubanza, turabizi ko za gahunda za Paul Kagame zo gufata mu bana bamwe bakabaha za buruse bakabajugunya ku isi yose, cyangwa by'ubucuruzi n'iki byose bakajagajaga ahantu hose, ariko bafite na misiyo turabizi. Aba Edmonton turabazi, abari Vancouver turabazi, abasigaye Ottawa turabazi, na Montreal na Toronto turabazi, na mode operatoire zabo turazizi, nabo bakorana nabo muri ambasade turabazi. Tubwira na bariya bagabo muri ambasade ko utwo tuntu baba barimo tudukurikirana. Banyarwanda, nabo nyuma umupolisi wo muri RCMP bari mu ibyo bintu, ntabwo nkeka ko yari azi ko icyo gihe kizamugeraho. Nta muntu ujya inama zigambana zica zigira n'abandi gira amahoro. Ibyo byo turimo tubabwira ngo ntacyo muzakora kugira ibyo byose, murimo murayibona ko ibintu bigenda bihinduka. Abanyarwanda, Abanyarwandakazi,
abitwaga abasigaye ba Kigali bagumye bajye mu izo ntambara za porogame abajyanamo za imperialiste, ariko bamaze kuzigureka bazishe ngo ni intambara za gitutsi, ngo agiye gusohora abatutsi muri Congo. Reka mbanze mbabwire ibi byose, nyuma y'ibi byose hazaba urubanza. Bategetse mutangire mutekereze, nyuma y'ingoma ya Kagame bizagenda bite? Bica Patrick Karegeya mukuma amashyi hariya rwose, Gabiro muraguma mu mashyi, bariya abantu bose ba mushiki wabo barishima cyane, bande bose murishima, barasoba bakayumva induru ziravuga, bica Kizito ngo yizize. Ariko ibi byose wishimiye ko umuntu yapfuye, wishimiye ko umuntu yafunzwe, wishimiye ko hari wasenyewe inzu, tekereza aho Kagame abera ikigwari. Rekora Rwigara kimwe cya gatatu cy'ayo mafaranga FPR yakoreshaga araye, kuvuga ko ari abantu batatu batanze amafaranga agaragara muri FPR kugira ngo ikore urugamba, harimo Rwigara, harimo Rujugiro, harimo na Kajegwakwa. Aho bose Kagame yarabangaje, na Kajegwakwa ibyo byose byatejwe cyamunara, nayo baramufunga, narabyumvise afungurwa. Bose ninde muntu wagiriye neza Kagame yituye neza? Era kuri seti Sendashonga, inama zose zibera hariya badizayininga FPR, Kagame agenda seti Sendashonga akamusasira, ananiwe rwose akaryama agasinzira. Ariko ibyo yamukoze se ntabwo mwabibonye? Yamurasi Nairobi yanamuhunze. Banyarwanda, ibyo nibyo duba tubwira abantu rero, ngo abo bose bagumya kwishyira mu bintu by'ubwicanyi, kwishyira mu bintu byo kugiza ubwa nabi, bikeka ko ngo umungu uriya ngoma ngo ikomeye izagumaho, twababwira ngo ucyana yandi kandi iminsi miregereza. Amabanga ya Paul Kagame na Killing Machine System yiwe ukarubanda, umuntu bita David ntibigeze kuvuga ngo ushaka kureba kubona amabuno y'inkoko ngo arategeze umuyaga ugahuha. Menya wa muyaga wahuhi waraho utangiye guhuha, amabuno y'inkoko ya FPR atangiye kujya ku karubanda. Ibi byose biragenda bisohoka, kandi koko abanyagitugu bose mu minsi yabo ya nyuma, abari inshuti zabo batangira gushyira hanze amabanga yose. Ibyo mutari muzi muzabimenya, n'ibyo mpfu rwa Rwigema dusanzwe tubizi, ariko bizajya ku karubanda. Hari benshi bagiye bicwa ngabo babirasa, ababagire ntawamenya. Hari abantu benshi cyane bagiye bicwa, Gashagaza umupolisi mukuru cyane Peter ariho mu gisirikare ari nka jenerali, baragiye bamunigindira hariya, nta investigation ntaki, of course nibo bamwishe. Rwabukambi Kibungo mushuti wa Rwigara ngo yirashe amasasu atatu, ariko FPR nkeka ko mwino sinzima. Abantu bavuga ko FPR ari ubutegetsi buri kopi kore y'ubutegetsi bwa Hitler, agafuni ya Kandoye. Niyo mvugo nicyo gikangisha bakangisha abantu. Ibi byose akaba ari tugomba tugenda tureba abanyarwandakazi, tubabwira ko ibya FPR birimo bigenda bigera ku musozo, bigenda birindimuka. Nize kubabwira ni FPR iri kuri descente ya 40 degre, nta kugaruka, nta kwiramira biriho, igomba kugwa byanze bikunze. Ariko ikibazo dufite ni aba bantu bo muri diaspora, abantu bo muri diaspora bakomeje kwirukanka no gushyigikira amabi ya Killing Machine, igumye basaba ngo mutwicire abo bantu, mutwicire abo bantu. Ariko tubabwire ngo yaho umuntu uboheje Edmonton ubwo rero baguha twatuzi twamunyuza, cyangwa se ubugizi bwa nabi kumujya mubikora. South Africa bishyuye abanyamahanga, barasa Patrick Karegeya cyangwa barasa bakayumba bande bose. Ibi byose tuba tubikurikirana, ariko igishimishije ni uko inzego z'umutekano zibishinzwe muri Canada hari benshi zirimo kugendaho ziriho, nabo barizi. Kandi kuvaho wa munyarwanda wari muri RCMP hano muri Alberta we yafatwaga, hari ikigurupe kinini cyari muri operation, kandi abo bose barizi
nkeka ko bashatse bakwitonda kubera yuko ibihe birimo kugenda byihuta cyane, maze atakiri ya yandi. Kandi twebwe ntabwo turi muri cya gipimo cyo kuvuga ngo turi abanyabwoba, kuko aho gupfa nk'imbwa, aho kuba imbwa y'igihe cyose, waba intare umunsi umwe. Aho kuba imbwa y'igihe cyose, waba intare umunsi umwe. Twebwe twahisemo kuzavuga ukuri tukazakuzira. Aba rero banyarwandakazi, mbararikiye rwose kuza gukurikira iyo documentary, aho rero gukubita ku karubanda hanze amabanga yose ya Paul Kagame na cheating machine system yiwe. Ibi byose bigiye kujya ku karubanda, maze tuzakomeze turebe ba bicanyi za ntorekazi zikomeza kugenda zibyinira cyangwa zikeza cyangwa zisenga wa mwicanyi wabo mukuru. Ibi byose wabwiremo ni ikibazo cy'igihe, kandi icyo gihe kirimo kiregereza. Abo bose bagumya gutiza imbaraga n'umurindi iriya sistemu ya killing machine, tukababwira ngo iyo kizagira kandi muzayuzwa. Banyarwandakazi rero, dukomeze twibuke ba Kizito Mihigo, turacyari kumwe, turabana ba Ntwari wiri umunyamakuru Ntwari William turi kumwe, twibuke umusizi Bahati ubona we yaburiye irengero. Hari benshi tugomba kwibuka, ariko twongere tubwiye bari muri gereza bariya ba Cyuma Hassan, muri abantu b'abagabo mukomere, ba Idamange muri abantu b'abagabo mukomere, ba Theo umubavu muri abantu b'abagabo mukomere, Mushayidi Dewo Mushayidi umuntu w'umugabo komera. Ibi byose ngo ikibazo ntabwo ari ugupfa, ikibazo ni ugupfa nk'imbwa. Izina ryawe ntihazagira umuntu uryibuka. Ikibazo ntabwo ari ugupfa, ikibazo ni ugupfa nk'imbwa. Izina ryawe ntihazagira umuntu uryibuka. Murakoze rero nk'ibisanzwe, mwe kumwe nanjye François mutuye mu bwoko bwa radio bumwe. Tukaba tubuze kuzakora ikiganiro kirambuye nyuma y'ino documentaire kuwa gatanu, kizaba kiri live, aho ni tuzakora ikiganiro cyimbitse noneho tureba ibyo mu gatsiko, tureba muri diaspora, dutangira no kureba bose bakorana na killing machine tube expose, kuko ibi ngibi bimaze kugeraho noneho tugiye gutangira kujya ku karubanda. Banyarwanda mukomere kandi muhaguruke kandi muzirike mukomeze, kubera yuko imigambi y'umwanzi, imigambi ya kiringizi mashine irakataje haba mu Rwanda ndetse no muri diaspora hose, bakwirakwijemo abicanyi. Mwitonde kandi mukurikirane uwo ari we wese waba uri muri iyo migambi, ntimuzatinye kumwexposa, kubera yuko iki gihe cyarageze, tugomba kubamagana kandi tugomba kubarwanya. Murakoze.